uzubivuge ugira icyo bivugaho ariko ndeka nsoze nukunyuguza juste nukunyuguza gusanga hita tujya mu nzu nkabona nakanya ko kwicana gukuyuganiriye ukaganira wakoze nyogo kuri ni wajya kumbwira ngo umwana arindwe inzara ntabwo arindwe imirimo tebya ndeka rero ndusoze nyine kanunyuguze asigaye noneho eh kanunyuguze zagarukaho ngaho rumva Jinzaza muzanye. Uzajye. Ashimiye ko umuntu ariko genza agenda muzana. Sawa rero. Umva. Tugende ngatugende tugwerekeze. Sawa. Mugende mbaherekeze bange mwembi. Ugira kabeho gatamutere bituma. Ya. Uyu mwana rero iyo twafashe urugendo rwo kuva mu rugo. Neza n'abanyeganye kandi ari nge mu rugo ajya nesha umutwe n'umva ndasaze. Ndi. Wakarushye nako. Hoya akunda kugenda ko ariko namugenda n'umutwite babyo bagiye. Nago ari kumereza ndabizi. Mushoba karashize bariko. Amazuka kamere. Ah ndaho ndacyatutira nanze guturana n'abatutira batonga. Umagumaje niko njya n'ubwo. Amashika cekaje. Rero. Namwe ariko murakomeye. Sha ngenda ngo ariko sindembye cyane. Akira. Ariko nyine impamvu yatumye mbahamagara we na Florence. Hari utuntu maze iminsi numva ariko simbona ubusobanuro bwayo. Avuga nti wenda nk'umuntu umukuru wenda cyangwa nk'umuryango wenda nabagira nk'inama. Numvise uvuga ngo uri gutera ngo ushaka umwana ngo gusogokuru wawe ngo bambe ngo papa wawe barashaka kuza kureba umwana ngo abantu bo mu muryango barashaka kuza kureba umwana rero nyine nagira mbabaze we na Florence ejo bundi Florence yaraje arambwira ati njyewe narimutse mba hariya kuko wiriya matashaka ko mpabyari yanjye hariya ariko maze kumva ibyo bintu by'umwana ndavuga nti Florence we ndashobora kuba yarambeshye ahubwo wari mwarimutse mujya kubana nk'umugore n'umugabo nturikira urugo rwa William kuko sinumva ukuntu urugo rwa William ubwo undi mugabo umuntu yoruzana n'undi muryango uje kureba undi mwana wawe yavukiye mama ntabwo ari ibintu byumvikana ushobora kuba utansobanukiwe neza ngiye kukubwira ko urugo Florence niba akitwa umugore wa William n'uyu mwana akaba ari uwa William umwana ni uwa William mu mategeko kuko yavukiye mu rugo rwiwe ashatse yaza akamuha n'izina ko William ntagiye Florence yageze amubwira ko atwite inda y'undi mugabo ndabeshye yeah. Amazina ariko amazina umwana afite amazina urumva nyumva mure ikintu ni kimwe urashaka gusenyera Florence yeah. Urashaka gusenyera Florence urashaka kumusenyera ese nagira nkubaze uyu munsi wari uzi ko nubwo wamusenyera Florence akaba muri runo rugo wari uzi ko uyu mwana batamuko uyu mwana aracyari kwibera aracyari uwa nyina nyine umwana aracyari kubera nyine aracyari wa nyine ibyo bintu nagira ndabibutse we na Florence kuko mwese mushobora kuba mutabizi urumva uyu munsi umwana aracyari kubera aracyari umwana wa nyina yaba wowe ntago bamugwa yaba na William ntibamumuha umwana yawe wa Florence urumva ahubwo mwe icyo babategeka wenda kwaba kumugabura kugira abone amashereka mwonsa ariko ntago bamwambura umwana akiri atakuye imyenda ngo ajye mu muhanda yitwa umusazi umwana yaguma konswa na Florence none ibyo bintu murimwo ugiye kuzana ngo ababyeyi babaze kuri umwana mu rugo kwa William baraza kumureba nk'umwana wawe baza kumureba nk'umwana wa William ni wowe nyine none se mbibwire none se nawe ntabwo ushyigikiye se ko noneho famiye nange ndabishyigikiye ufite uburenganzira ku mwana niba Florence yemera ko umwana ari uwawe ko ugiye mujya manago nari mari niba yemera ko umwana ari uwawe ufite uburenganzira ku mwana ahubwo uyu munsi ikintu turi kurebera ntabwo turi kureba ineza ya Florence gusa ubwo ineza y'umwana William namara kumenya ko uyu mwana ari uwawe urakeka bizagenda gute si byo njya mubwira ngo yijijishe tugume hera mu rugo tubijijishe ntawe neza ashaka ko kuraburiza reka tubwire ibyo ashaka nawe none se ubwo urumva ni ikibazo si ikibazo reka kuntu rero bimeze mama Joana kambanze na nabukubwire urabona nawe gutyo wenda umeze uko wavuze ntago mbizi
Ngiye mu kifuzo cyanjye igituma mubona bino byose ndi kubikora famiye igomba kumenya ko mfite umwana hanze sibyo nawe ariko wabyumva igomba kumenya ko mfite umwana kandi ikindi nkuko umbwiye ngo William ashobora kuza wenda akatwara n'umugore bakabanaje niburaye simenya aho banagiye bagiye umwana atanditse mwirangamimere ntago umwana yabakiri wanjye just yabaro wa William noneho urashaka gufata uyu mwana wowe ukajya kuwe bayimvira yagiye kumurira ndagwaye ariko reka se banzu nyumve wowe sibyo umwana agomba kujya he mwirangamimere yamara kujya mwirangamimere umwana ntamumurikira umuryango bakaba bazi ko mfite umwana sibyo ibyo bya William ngiye nabambyimye n'amata rero ngugira inama kugira ngo ibintu uzabigenze neza bireke no kwirwa biragiye wowe urumva nurinde utarazana nabo basokuru kuko William ndamuza ashaka nuko abasanga akabamena amazi ashyushye cyangwa iki ubu zicarike William umbwiye uyu mwana n'uwanjye ndashaka umwana wanjye kugira ngo ugwane na William bigira inzira nyine mu birangize kuko ibyo uri kuravuga uyu munsi nta nuzu ufite mucana njye mbibwiye William none se bigeze uyu mucana usumvye ibyo byo none se ku inama ndi kumugira atari kuyumva n'usumva bibwiye William yahita twirukana twese kuba turi hari ya byonyine bazana se na nyirakuru na nyina se nyine raje njye nibyo njya mubwira rekibanga turimenya turi turariziranye nje nawe ko umwana ruwe ntareke tumwe tubishibanga nko twanabishe byuze umwana amara kwa mukuru imyaka 7 tuzabone tugira iki n'ese ubu ngubu afite we busho reba ukuntu ameza ariko reba umwana aziga gute ufite ubushoze wo kwishura umwana wawe umwana rwaye wamuvuza ubyaye kibi arakirigata umwana na buramine rivare y'ishuri birandeba ngewe umwe guko none kubera cyashaka ngo tugomeze tubizinzike tubibike naga kubwiye ngo mubizinzike cyangwa kubwiye ngo reka umwana afatike urumva habari wa mwana wakura kwibere ryanye yafatitse ruwanje n'usese so wawe marasa murimo nagaragaza kugeza ubyanditswe kugeza ubyo bitanditswe kubye utari nzi uvuga ngo ubundi byanditswe he wowe ubundi kikomeza ko umwana rwawe niki gikomeza ko umwana rwawe niki ibindi bintu bizwi biraki urabizi tu habari impande reka ko ari umugabo wenyine se yajya amanye nawe ntibashaka babijana habaye ku imanza turatuma aiden birangire ese utsa atari wowe wamaze kugunsebya guri natuza bapimye amaraso bagasanga singiwe natuza ese ndufura ranza guhaye umwana ngana gucya mubasha amuguhaye gucya mu none se utekereza ko nta bandi babyeyi bashobora gupfira no gukirira umwana ariko agakomeza akabaho ntabwo ari uyu nguyu wababyemera imbere ya mukuru wanjye umwana ni ukwimagaja ndumva ari ushitangiye mufate mu guhereza na hariya mu rugo ararira akamutesha umutwe umwana kumfata mu ntoki byonyine n'ubu ngubu babyamunarishye tureke kumufata mu ntoki we ntabwo yitunze n'umuboyi ubu urabona kujya kurera umwana reka mbanze mbabwire wenda wari uduhamagaye nk'umuntu mukuru kugira ngo tugire inama kandi mba ntutumva sibyo kumva biragoye n'igice utumva ariko n'igice utumva kunyanyeka uburyo cyo zabyo aze inama n'izi ni igitokeje bazaca n'umwana ukura niba nyina bikwemerera akakwemerera ati uyu mwana byo ndajya n'uwanjye kandi wibuke neza ujya no kujyamana na Florence yari umugabo yari umugore w'undi mugabo nabyo byibuke undi se ndi ntazi ukuntu byagenze ndabishaka by'abagabo bose nta n'umwe wari wohereza aguhamya inda bose bari bari ubyiwe n'iki z'undi kwa inda suyu n'umwana we wa mbere nta mwana wa mbere afite yego
Kisi si cyambwira byose ko yashobora kubyakira kujya mu nzabitungura mbivuge. Bivuze sakanyaka. Kandi kwa kugira ngo mpombereza. Ntaribika ibanga rikaguma mu mutima wanjye nkarimenya njye njyenyine. Bivumbuye inyuma se yabyakira gute ndazibanda zerekeza he rero kongwe nkubwire urumva hari agatekerezo nagize nshaka kugira ngo nkugezeho sibyo kandi agatekerezo se hari ikintu nshaka ko tuvugana kandi ibi bintu bibi byanjye nawe sibyo ntago nshaka ko tubizana muri ya mupasiteri na mupasiteri simwizera rwose aranahubuka wabonye ukuntu aho wabonye ukuntu ahubuka icyo kintu udashaka ko tuzana mupasiteri ni ikimare nyine ikintu nshaka kukubwira hari nimero Beti yigeze gukoresha ahamagara yantiye telefone ahamagara umukobwa ngo wishutiye uri icyangugu nagira ngo tujye kumureba kuko ashobora kuba yaragiye kuri uwo mukobwa kuko tujye kumureba cyangwa uwo mukobwa niwe wari inshuti ye nanjye kandi nta uri mu rugo rero ubwo ni ndumva ko ariho yagiye ako se nawe marine kuko kweri tujye kureba tujye kumureba cyangwa none se ko cyangwa ari province kandi reka nkubwire buriya yahoze ari intara sibyo kandi nta umva harimo za Rusizi harimo za Nyamasheke ubwo se byibuza uzi intara wenda navuga yuko uzimo nk'ahantu nk'amwe niba ari za Nyamasheke cyangwa se niba yaba ari Rusizi urabizi ibyo ntabwo nigeze mbitekereza kongo ureba ubu nasaze ndi kubitekereza ibyo byose nigeze umva nanabitekereza ko bibaho nese twamenya duhigira hehe nyine izo nimero ariko nese byibuza izo nimero warazemeje wapi ngaho none nese ariko yari yamuhamagaye imbereho nk'icyumweru kugira ngo abone kugenda ngaho ndumvira none none se niba nimero utazifashe ngo zisavinge ukabutazi ngo umuntu arahagana hehe urimo kumva w'ibyo bintu tu nese shako ari ugushakisha uragira ngo ngiye mbigirine uragira ngo ngiye mbigire ntega ni ugushakisha mbese ni ugukora iyo bwabaga ngo turebe abantu bose nibura baziranye nawe turebe ko twamubona telefone urayifite ese ntabwo wigize byibuza uyiforomata kuva mwavugana oya nta nubwo wigize wenda usiba nimero zose zari ziri aho abo nta kintu nigeze nsibaho kubera ko ntigeze nazima iyo telefone yawe uzi ikintu tugiye gukora tugiye kureba abantu bose izi nimero zose mwavuganye tugende duhamagara twumve gibuza sisino rarizi iyo mukobwa uzi byansaba kumanza kubitekerezaho urumva ariko yenda ushobora kumuhamagara yavuga ati ukamubwira akakwibwira yakwibwira yenda izina nahita ryibuka kandi nimero tutazizi tugiye gushaka nyine tugiye gushaka ne ugushaka nyine gushaka se ko ari ugushaka urajya ngo mbigire erega nange ubu ngubu nta yandi makuru naba mfite kuri ibyo kubyo nta haciyeho iminsi usunda zibona koko kumbona arabana igamoya we komeza ushake wowe komeza ushake ugende urebe uko biri kose mva ndumva nta yindi shuwa twakoresha tari iyo ngiyo nta kindi kintu na kimwe cyatuma tubona bete uri uwo mukobwa w'icyangwa ugwa twitabye wakibutse byibuze iryo zina izina wenda nazajya mpamagara mbaza ngo ni runaka Sechibi, sechibi wey,
warame mukiye narimbayo nuje n'umuryango wanje narubahwaga umuryango wanje warashe urasenya urandimbuye Umujyo Movie Production yabazanye filme nzize cyane Ghetto High School Ni seri ivuga ku banyeshuri abakobwa n'abahungu aho biyemeje kujya kuba muri ghetto aho kuba mu kigo nk'abandi Kagurugero urwabero twishyura 1092 muri interinambere sibyo ubu ngubu burijeho 5 mwishyura 1095 ghetto ariye nibura amafaranga waza winjiza waza wishyura ghetto nibura ni 1100 susigaranye 1095 Ibi byose biri gukorwa mu ibanga rikomeye aho ababyeyi baba banyeshuri bazi ko bari kwiga mu kigo. Deje sul como seche. Arando kufata muziki. Babu cha nusha kawapsina. Kwifata byanze. Sa 9 nibura za nijoro. Leta mikuru. Sacyenda ndahita nkutera kabibe turi kwa nyine kwa je ukuntu nta muntu umwe umenye uko byagenze batangiye kwishora mu ngeso mbi kurikira iyi filme kuko irimo isomo rikomeye cyane iri guca kuri channel bita Umucyo Movie ntiragera kure kuko ubu tuvugana hamaze kujyaho episode ebyiri gusa